kohereza ubutumwa abantu bakiranga hari cyo yabigutwaye go ahead kabusenge urahari ubutumwa burakureba ndashaka kugira ngo buri wese atege amatwi yumve iyi impuruza cyangwa iyi ntabaza hanyuma bwana rukaka uri gusoma iyo message uyimetrize hanyuma mukanyura ari dusomere kuri muri France ariko ndashaka kugira ngo umuntu wese urangaha iyi message irakureba ntabwo ugomba kuba ufite inkomoko muri karere ka Congo iyi message irakureba uwo uri we wese Maveri yonkeje abana bahungu b'abanyamurenge yari ikumye bibero byabakikiye byari izinze bahungu b'abanyamurenge mwe muri he agahinda kabaye kenshi agasuzuguro kageze ku musozo w'umutima twababyaye tuzi ko muzaturera twababyaye tuzi ko muzodukuraho igisuzuguriro twababyaye tuzi ko tutazokorwa ku matama muhari ariko mubigizwe ubusa mubihindiye ubusa unaniwe kumara ababyeyi banyu bababyaye agahinda amabere yabonkeje yikumye inshuro zibaye nishi dusuzugurwa inshuro zibaye nishi dukogwa ku matama inshuro zibaye nishi twicwa urupfu rubi umwana w'umunyamurenge karakubitwa agaterwa amabuye nk'imbwa dufite abahungu buzwi imisozi banyamurenge mwe bahungu bacu mwe imfura zacu muri hehe bana bacu mwe bagabo bacu mwe muri he mutabona ibitubaho senga ni byiza birababereye gusirimba ni byiza birababereye amakorari n'amaministeri ni meza birababereye ariko mukabikora mu gihe cyabyo igihe kitari cyabyo mukabanza mukabihagarika kuki mumanura ingunga zanyu kuki mumanura inanga zanyu kubisebe bya bingana gutya kuki mucurangira hejuru y'ibi bisebe kuki mucurangira hejuru y'amacandwe ducirwa mu kanwa muri hehe bana bacu mwe muri hehe mudafite agahinda muri hehe ababyeyi bababyaye ababyeyi baraye ijoro babikanira ababyeyi bagiye kugisa amabere yabonkeje yari kumye muri he bana bacu mwadutabaye mwadukuye igisuzuguriro aho jeje imitima abasore bacu beza mwe mwamanitse izo nanga igihe kazagera mukabona kuzimanura mwamanitse izo nanga mwamanitse izo za minisiteri igihe kikazagera mukazimanura mukazicurangira muri gakondo mukikuraho igisuzuguriro ese reka mbaze twebwe ntituzi gutwika ba twebwe ntituzi gutera amabuye agahayo kabarangaga n'ishaka ryabaranga ryagiye hehe agahayo karangaga abanyamurenge n'ishaka ryabarangaga ryagiye hehe ni mumanikiranga iki nico gihe cyo kwikuraho agasuzuguro iki nico gihe cyo kwibohora iki nico gihe cyo kumara ababyeyi banyu agahinda abasaza ko baratemagurwa abasore umusirikare w'igihugu wakoreye igihugu imfuro zirenga zibiri zitatu zine zitanu icumi bibaye nka cya gihe muri 1996 kandi bari kuba bahamba mu myobo bagatemagura bakazabakurura ku mamodoka ubu ngubu kandi nicyo gihe tugezeho turababaye tuvuze uko tubigira dutanze pole ku munyamurenge wese dutanze pole ku muryango w'uyu muvandimwe dutanze pole ku babyeyi babyaye ariko abana bacu bakaba bananiwe kuturamira bakaba bamanuye inanga igihe kitari cyo kuzimanura igihe bari kuzimanika bagakora bakikuraho igisuzuguriro igihe cyazogera bakazimanura ntabwo tuzabona amahoro tukimanuye inanga igihe kitari cyazo dufite abahungu benshi basore beza b'imurenge benshi bari kutukura akasuzuguro mayibobo ko zirasimbira ku musirikare w'igihugu ni mumara muje aho ngaho muvuge ngo ni umubyeyi wanyu imana ibahe kubyumva cyane dufite abana buzuye amapurizo bazirwa baremwa n'abatutsi ababyeyi bari mu gukandagira muri gakondo yabo aho iminyonyo yabo iri gusura basaza babo ba se na ba nyina bakurizwa indege bakajyanwa kinshasa
umusirikare wacu ukorera igihugu cyiwe Kongo ni igihugu cyacu tudashobora gucaka mu ubwene gihugu ni igihugu cyacu gitwara tugisaba mu ubwene gihugu cy'abasogokuru n'abasogokuruza umusirikare wakorera igihugu cyiwe agatwikwa mayibumu utambaye n'urukweto warikora kubita umukungu w'umunyamurenge kugeza ubu mwambika ikinya kamizobe baramuriye tubibona uyu nawe bamukubise batangiye gushyiraho ipini ngo barye bahungu bacu mwe banyamurenge mwe bahungu beza b'imurenge mwe muri hehe mutabibona icyo duha natwe ababyeyi banyu tukagira amaso nk'ayanyu tutubibone icyo duha ntitubone ibitubaho kandi twarabyaye twarikaniriye nk'abandi babyeyi bose mwahagurutse mukavuga ngo nyina wundi nawe yabyaye umuhungu mwatwitse namwe byibura mugatwika nk'ababiri batatu natwe imitima ikaruhuka kuki twebwe tudatwika ngo twikure igisuzuguru kuki twebwe tudahora ba ese harya ngo ni ubukristu bwinshi tugira muze kunsobanurira ese harya ngo ni ugukunda iki cyane twebwe tidufite abo twatwika batwegereye bari uruhande rwacu nabo imitima yabo ikababara twebwe ntitwobarya ariko tukabatwika natwe tugira umuriro icyo duha amaso yacu natwe ababyeyi banyu ntabone kiri mu kutubabaza ni uko twebwe turi mu kubona ariko mwebwe mutabona irababaje yewe kuva mbonye urupfu dejo bundi ejo nananiwe kuvuga nananiwe kwandika nananiwe no kwireba mu mara ahinda ni kenshi umugambi wacuzwe mu mutusi arimburwe umwana w'umututsi usa n'ubusa ufite uburanga utagira ingano ngo ariko arasimbirwaho n'amayibo bitambaye ikirato ngo ariko arasimbirwaho n'amayibo bitambaye ikirato n'amayibo bitambaye idafite n'umweru menshi ushyira amayibo ukuntu ukubita umwana w'umunyamurenge w'umusore bakamwambika ipini ngo bamutwike bamurye amayibo bidafite n'ikirato agahayo kandi kagiye mu abahungu mwe kuko twari tuzi ko turi mu kubyara intwari uko twari tuzi ko twabyaye intwari ubutwari bwanyu bwagiye abana bacu mwe ubutwari bw'abatutsi bwagiye mwadutabaye mwadukuye hafi agasuzuguriro uko twari tuzi ko batutsi ku isi mubwira ishaka kandi muri abanyagahayo kenshi udashobora gusuzugurwa na mayibobo bikaba bigeze mayibobo udafite urukweto ngo karasimbire umwana w'umututsi mu nda agahayo kandi kagiye heme uzasobanurira iki kintu ni mu kukibazaho cyangwa amaso yanjye azabona uko abandi atazabona batutsi mwe batutsi kazi banyamurenge beza mwe intwari zacu muri he intwari mwe muri he we muri he mwadukuye hafi agasuzuguriro ibisa byanyu twarayeho ijoro ry'ubusa kuki tutabyaye intwari kuko ubutwari bwanyu mwabwicaye kuko ubutwari bwanyu mwabuhambye mwahamburiye ubwo butwari bwabarangaga n'ubumwe n'ishaka mwagiraga byibura mukazadutwikira nk'ababiri natwe tukaruhuka imana ikomeza imitima y'abantu bose bafite agahinda nk'ako mfite mutwigira agahinda ukaba uri kugira ntacyo bimaze birababaje kandi birababaje mwamanu y'inanga agihe kitari cyazo iki ntabwo ari igihe cy'inanga dufite abahungu benshi muzuye ibihugu by'abazungu biragasimbwa kwitwa impunzi mu gihugu cyacu baba badutwika dufite abahungu benshi buzuye ibihugu by'ibibanyi biri muri afurika n'abakobwa bagifite imbaraga zo kwirwa ku misozi ese kubera ko abahungu iyo bagenda abakobwa bagasigara nk'abakobwa mwe niki gituma mudashobora kugenda ngo mutabare nimba twarabyaye abahungu badafite ishaka kuko imwe abakobwa mwe mudashobora kugira ishaka muri intwari kazi mworwana
muramira bazimu tumara kagahinda ubwende mufatikanye n'abasaza banyu abakeye bagifite ishaka bagifite n'agahayo twari tuzi ko turangwa n'agahayo ariko byahindutse ubusa udusigaye turangwa no gukandagirwa mu ijosi bakadushinja kiko Okay. David, eventually, you still here? Mwacha hari cyangwa mwaciye? Murahari? Murahari. Munanisikia très bien. Iyi ni message, ndabona message. Uwo ni ndufunguye mic ye. Kiza kandi mitiyo mic. So ntekereza ko iyi message iri clear. Iyi message mu biganiro byo tuya dukora byerekeranye n'ibazo byacu nzaya nyishyiraho. So I will use it as soon as I can. So, Kingdom, wafata ijambo hanyuma, ariko dufite itangazo ryihutirwa nashaka kugira ngo Rukaka adusomere abantu bakira ahangaha iryo riri kuri dashboard, ariko n'abasoma France muze muri some, hari icyo bitwaye abanje kurisoma? Nta kibazo. Urakoze cyane. Rukaka, jambere. Okay. Rekade ndisome na narisomye ariko ndisome disobanura cyangwa ndisome ryose mu magambo ndisome ryose kugira ngo wumve igifaransa baro cyumva nyuma noroze kuri sobanura nyuma. Okay, merci. Muranyumva neza I think. Okay, aravuga ngo urgent. Cher peuple congolais, population du Nord Kivu en particulier, président de la société civile à Goma, jeunesse de Kieshero et Himbi. Bonjour. Nous vous rappelons d'être très vigilants suite à ce camp de déplacés qui se trouve dans le quartier Kieshero, derrière l'hôtel Caribou, rempli de plus de 1000 personnes rwandaises qui se réfugient derrière l'hôtel Caribou. Tous sont des Rwandais et non Hutus. Nageze ngo derrière hôtel Caribou rempli de plus de 1000 personnes rwandaises qui se réfugient derrière l'hôtel Caribou, tous sont des Rwandais et non Hutus. Cette clôture est sécurisée par des policiers rwandais. La question que l'on se pose est: surpasse quoi les autres déplacés qui se trouvent à Nyiragongo, Mugunga, Sake et Bulengo? Pourquoi les autres déplacés se sont pas sécurisés, sauf eux, nous, jeunesse de Goma. Si le gouvernement n'arrive pas à le mélanger avec les autres et les questionner par rapport à leur origine, nous allons blurer ces cas plus vite possible. Honorable Nzangi, Bwanabua, Munyomo et Furuguta, voici un autre cas à résoudre. Pourquoi les Rwandais veulent entrer chez nous comme ils le veulent alors qu'au Rwanda, c'est le contraire. Partagez pour préserver le Congo, si vous êtes Congolais, d'air et de mer. Abantu wabikoze byabisaravuga ngo n'uru peuple yabwiraga abakongomani population surtout mu Nord Kivu by'umwihariko perezida wa société civile Igoma ambye ati twebwe urubyiruko rwa Kieshero aho ni quartier twa Kieshero na Himbi muraho ubwo ni quartier ya Himbi na urubyiruko rwo muri Himbi na Kieshero nibo babyanze babati muraho babwiraga gouvernement ya Congo cyane cyane société civile y'Igoma ngo turabibutsa ko mugomba kuba maso bitewe n'iyi nkambi iri inyuma iri quartier Kieshero aho bita inyuma ya Hotel Caribou yuzuyemo abantu igihumbi b'abanyarwanda bahungiye ngo abo bose ni abanyarwanda si n'abahutu ntabwo ari abahutu ni abatutsi urwo rupangu rukandi rucungirwa umutekano n'abapolisi b'abanyarwanda. Ikibazo twibaza bo basumbye iki izindi mpunzi ziri Nyiragongo izindi ziri ku Mugunga Sake
cyangwa burengo kubera ikizindi mpunzi zidafatirwa zidacungirwa umutekano usibye bo twebwe urubyiruko rw'igoma niba guverinoma ya Congo niba guverinoma itabashije kuzivanga n'izindi mpunzi zose ho ziri ikanazibaza ikanazibaza inkomoko yabo donc c'est questionné ni nka interrogatoire questionné par rapport à l'origine inkomoko yabo twebwe turatwikiye nkambi mu buryo bwihuse bwihuse cyane neno avati honorable nzange ariwo avuga ngo umudepite witwa nzange muramuzi undi witwa banabua undi witwa munyomo nuwo bitafuruguta abari kubabye ati dore ngindi nono ngikiti kibazo cyo kwitabgaho ubwo avati bakiba cyazira mpunzi kubera iki abanyarwanda binjira iwacu ko bashaka nyamari wawe bidashoboka ngo no buno butumwe bwose mu buhuze niba ngo mu butange bugere hose niba uri umukongomani uvuka kuri sona nyoko muri abakongomani buri butumwe bugereho aho bushoboka urakoze ngo dufata nibyo ngibyo mu magambo make mwumvise ko batwike ngaho rero noneho mwamwe banyarwanda mwe ubu ngubu rero minacunga niho noneho ukuntu mugiye kugira abangaba bagiye kubatwika bari kubashinja ko bari kwindwa n'abapolisi b'u Rwanda si muri kubyumva so hakurya rero hari abantu bari gupfa mu izina ry'abanyarwanda dodo ntimuryame zankwe twende kwabwira mutagomba gukuramo ntimuzukure mu ntekereza ko nawe message muri kuyumva minister wabyumvise iyo message wabyumvise ngibyo aho hejuru niryo tangazo ryabaje kugera kwa hantu so itangazo ryaje ngiryo mwo gacwa mwe mukoreshejwe iryanyu ntimwemere ko aba bantu babatwikiraho iyo nkambi kingdom je vous écoute kandi nawe unadusengere dore ni nkayo yose tombe Godfather kuvuga biragoye kubona amagambo kuvuga chaque fois iyo umuntu yumvise iyo audio y'uyu mubyeyi gusaza no gusahurwa biba biteye isoni yo ubwira ikimwaro ukabura aho kwirwa ukumva warigita isi ikakumira kumva umubyeyi yari atakira batoya atabaza wishakamo imbaraga wahari ukabona uko wenda ntazi ugifite biragoye no kubona comment yo kuvuga mu by'ukuri mu mwanya nk'uyu ariko nibaza uko igihe kirageze sista igihe kirageze aho bagashaka buhake bagabuye Afurika ku nyungu zabo bayigabura kugira ngo izahoremo amacakubiri izi nzangano z'amoko zirakuzwa bamwe bazuririraho ndetse bumva ko ari turufu ya politiki yo gukoreshwa nibaza uko kiriya gihugu bakigabuye kuriya abantu hageze ko abantu bagomba guhaguruka njyewe njya mbyita yuko iyi ni umukino wa finali nyuma y'aha ngaha ibintu bigomba gusobanuka ibintu bya wavugaga bya diplomasi ibi ntabwo ari ibintu bikiri muri diplomasi kuko ni ideoloji ikomeye abantu bagomba guhaguruka bakayirwanya ndetse bakigenga ku mahoro bahisemo ku butaka bwabo basekuruza niyo nzira yonyine ihari ubu tugeze mu gihe yuko abatabafite imbaraga bagomba kurwanira kubaho kwabo kw'imyaka yose isigaye nabo bazabyara ibi bintu bigomba guhagarara nta negotiation nta bishikirano iyi ntambara igomba kurangizwa abantu bashatse amahoro yo kubaho kwabo kurwanira kubaho kwabo kuko nibidakorwa abashaka kubarimbura cyangwa bashaka kuturimbura burundu inkota bamaze kwityaza ngo bategereje ifirimbi
imwe gusa kugira ngo babishe mu bikorwa. Iyi rero ni umukino wa finale mu ntege nke uwo ari wese agisigaranye agomba guhaguruka akarwana umwijima n'umwijima uteye muri iki gihe. Iriya rero Congo ni kibuga niho umukino niho urubona zose biriho bijya gutegurirwa ni bakenyere ni bashoze niho bizatunganira hariya rero nta bintu byinshi mfite kuvuga ndashaka kuvuga uko ubu niwo mukino wa nyuma ntabwo ari umuntu kuba ngo ngewe nturuka muri aka karere ni muri imisozi naha no ntabwo ibyo bikiriho uko ibitekereza gutyo aracare mu myaka 30-40 yashize uyu ni ukurwana kubaho kwawe utareba ngo umva aha ngaha kuko ahari hose bazahagusanga